We garafe, baye twibare homework aha ngaha baduhaye. Dore nguyu yanaje rwose. Garafe, dufashe kano gahomework rwose. Katwicaye rwose. Nimugoroba. None garafe, dore aha ngaha ibintu batubajije. Byaducanga rwose. Umuntu wayoboye u Rwanda bwa mbere. Bwa mbere, bwa mbere u Rwanda rubayeho? Kagame. Aha rwo, ni niwe ari. Eh, niwe. Ariko niwe. Sasa. Umuntu wakoronije, igihugu cyakoronije u Rwanda bwa mbere? Bwa mbere, Tanzania. Ntabwo ari Tanzania. Ni Ariko Tanzania. Aya, ntabwo ari Tanzania ariko. Ubu se ari njye namwe, nimwe muje kumbaza cyangwa ninjye ubabaza? Twaje kukubaza ngo Ibyo bintu mwize, twe twabibayemo imyaka 1000. Oh, ibyo birumvikana rwose. Ni Ariko Tanzania. nanjye Tanzania. numva ari Amerika. Na Tanzania. Perezida wa mbere w'u Burundi? W'u Burundi si Buyoya se? Buyoya. Cyangwa ni Buyoyo? Buyoya, aha. Buyoyo. Ni wese ariko niwe ntago niwe. Niwe. Ntiturirwe dushidikanya. Ibyo bintu twe twabibayemo, turabizi. Wari unashaje rwose. Umuntu wa mbere wabanje kugera mu Rwanda? W'umuzungu. W'umuzungu. W'umuzungu si John Cena se? Wa wundi w'iboko. Kiriya cy'abantu. Nabonye no kuri televiziyo. Nahise. Muri Igihaza. Ahora anabivuga, njyewe muramwumva ni indirimbo. Nanjye uwo muntu ndamuzi. Aha. Oya, si n'ubwa mbere abivuze, ahora abivuga. Ibyo ni ibintu twabayemo, tubamo. Ni ibintu Ah, musaziyeho. murabizi rwose. Nta kindi. Biracyahari, uzi ukuntu bingana ahubwo si ubu mwarimu bigisha. Amashuri ahubwo sinzi ibintu baduhaye ukuntu bingana. Baza vuba njye gushesha ubunyobwa. Kankwaza ikindi, umugezi ngo uba muri Uganda? Munini? Si Akagera se? Niko rwose, kaba muri Ni Uganda. Akagera. Kagenda Akagera kagahita rwose. gashyika na Amerika, kagaca muri Amerika, kagahita gaca Japan. Ndakaza ku Kagera rwose, nanjye ndakaza. Numva, ni bahabitubajije ni byinshi. Aha ikindi batubajije ni ngo umugezi wa mbere. Ngo Abanyayisiraheli ngo bambukaga ngo bajya he? Nibyo ndi kureba aha ngaha. Bajya i Kanani. Na aho ngaho. Ni umugezi cyangwa ni inyanja? Ni inyanja. Si Lake Kivu se? Ni Lake Kivu. Sasa Kivu. Baciye hariya ku Gisenyi, Eh. bahita baca muri iriya misozi iri hariya hirya. Na Hirya aho ngaho. Bakomeza. hirya y'Gisenyi. Hariya tugerwa kujya. Bakomeza aho bita za Hari Tindiyo. n'ikibwato kinini mu Aha, mazi. ni aho ngaho. Ngaho. Naho baciye Naho rwose. rwose. Widutinza. Reka Ni batubwire ubwato ibindi. bunini. Baza Sha, vuba. warize koko, warize. Amashuri bize ntabwo yapfuye ubusa. Sha, warize rwose. Aha ikindi hatoje ni ikihera ngo Umugezi munini wo mu Rwanda ku isi hose. Umugezi munini ku isi hose. Si Nyabarongo se? Niyo rwose. Ah, niyo sha. Nuba atari Sebeya ni Nyabarongo. Cyangwa Ariko ku ni cyambu. Nyabarongo. Niba atari ku cyambu ni Nyabarongo. Nyabarongo, ariko ni Nyabarongo. Twagiye Nyabarongo, nibyo rwose. Umugezi wa mbere ku isi munini. Ni Nyabarongo. Ni Nyabarongo, nibyo ngibyo. Nanjye nabitekerezaga, ariko nkumva sha, njyewe nshyize mu bwenge bwawe ibyo bipimirwa ku kayiko. Sha, numva ntabwo nabibasha. Ubwenge bwawe se bupimirwa ku kayiko? Ntabwo ni ku ifoka. Sinzi ko nawe bwajyaho. Cyangwa kuri Nta kindi. Ndabona nta kindi rwose, urumva ndabona birangiye byari. Abo barimu banyu byari- babigisha bigiye munsi y'igiti, mugende mumuhereze, babahereze amanota. Umva, ubundi turuzuza ubwo ariwe wabitubwiye, oya, amanota Mumushyire. yo turayabona. Muzajye muza mbigishe peti. Ntusibe ubunyobwa tutaza kubura isosi ya nimugoroba. Ubunyobwa turarya ubugari, turajya tukozamo buzamuke bwambaye waraye. Mwari tuje gukosoza yabasha rwose, twayikoze, umva. Bicara aho mwabaginga. Umva. Wicare rwose mwana, ariko twayikubise yose. Mwayikoze neza. Byadanze rwose, twayikoze. Warebye si Ibyo bitwe byanyu wagira ngo bibamo igikoma, ninsanga mutayikoze neza. Byacu rero. Uretse ugira amagambo menshi kandi wiyahuza amagambo. Ihangane rwose. Uyu perezida w'u Rwanda wamusenze, ibi ngibi nakubwiye ngo abe ari byo ukora, ibi ngibi ntabwo ari byo. Iki wakishe. Ese ubu perezida wa mbere w'u Rwanda si Kagame? Noneho nari nababwiye ikiyaga gutyo ukuntu nibi ntabwo wabikoze. Twagiye. Igihugu cyakoroneje u Rwanda ni ikihe? Si Tanzania se? Uri kubibona? Ariko mwabyana mwumva neza. Ase mwana, kubona kari. Iyo muvuga ya Uganda bikagira inzira. Yesu we. Komeza. Twagiye umugezi munini, umugezi umuzungu wa mbere waje mu Ntacyo wakishe, mwabiginga mwe, ntabwo mwumva ibi bitwe byanyu, wagira ngo bibamo Niba igikoma. Ariko ubundi wanyu ni muri kiradiyo cyangwa n'epfo iyo ngiyo mu rw'ibitera? Ni mu rw'ibitera koko. Mukuru wanyu niwe ubigisha cyangwa njye ubigisha mugasubiza? Mwari niwo twigisha rwose. Mujya kubaza? Twamubajije. Mujya kubaza? None se ubwo ngaho ubu ibi ngibi bibaho? Ibi yababwiye, ibi ngibi bibaho? Aho none mukuru wacu ibintu yadukoreye, rero tugere turamubaza neza twumve. Ariko ubundi tica wize amasura. Mushobora kuba muturuka epfo iyi ngiyi muri za ntuza iriya mu rw'ibitera. Warubajije mwarimu ngo cyo? Ariko ubundi mwari wize amashuri yangahe ku buryo wakanyura mwarimu? Dore umva wacyana cy'isake we. Ubu ngubu ibi ngibi urabona bimeze neza, bimeze neza. Ndabona bimeze neza kuko reba mukuru wacu wize kuva P1 akageza senior 6, nta kuntu bitaba bimeze neza. None perezida w'u Rwanda wa mbere ninde? Kagame, Paul Kagame. Niwe wa mbere? Wa mbere. Umuntu wakoroneje igihugu ninde, iki gihugu cy'u Rwanda? Ni Tanzania. Si wumva ukuntu urwo rutwe rwawe rwumva nabi? Wowe rwose mwari dukwiye gusubira tukajya kubaza mukuru wacu. Niyo muvuga Uganda bikagira inzira. Ariko Ariko iyo ubundi mwari mwongeye kumubaza ikindi kibazo kimwe, uba wararinda uhakanye ibintu bya mukuru wacu. Reba mukuru wacu. Mubaza mukuru wanyu cyangwa ninjye ubaha isomo? Nyine wowe duha isomo. Isomo ndaribaha ngo muryige, murisubize. Kuki mujya kubaza mwa byana by'intuza mwe? Uretse mwari si homework, si ntabwo ari umukoro wo mu rugo tugomba tuba dukwiye kubaza. Ko muwakuricara ukayisubiramo neza? Mwari mukuru wacu yadusubije. Mukuru wacu yize piwo, yize nursery, baby, yize nursery, yiga nursery. Mwabasenze, ibi bitwe byanyu byumva muhaguruke mumvire mu biro, mwabasenze. Ariko mwari reka tujye. Tugu, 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 mugende. Ya grand frère we! Bimeze bite? Bimeze neza, grand frère. Bimeze bite? Grand frère, uzi ibintu waraye dukoreye wowe? Uzi uwo mwaka waduhaye 0/10. Ni umwarimu wanyu w'umuswa. Ariko se mwarimu w'umuswa gute? Nese muza kubimbaza, ntabwo nari muzima. Ariko Hari inzoga nari nigeze nywa? Mwari Ariko njye wewe numva grand frère bisa nkaho wari wagasubira. Hari inzoga nari nanyweye? Ntabwo mwasanze mu murima? Grand frère, bisa nkaho wari wabuze umuryango w'inzu. Umwarimu wanyu ahubwo niwe njiji. Umva. Wa mugani grand frère wasa. Umwarimu wanyu niwe njiji. Ariko grand frère, ni gute uva mwarimu niwe njiji? Ibintu twari bibayemo imyaka 40. Ariko yaratubwiye ngo wayize mu kiburamwaka cyonyine kuva mu wa mbere Uriya kugeza mu wa mwarimu wanyu gatandatu. arakemangwa. Ariko nawe yaratubwiye ngo grand frère, yaratubwiye ngo grand frère nshobora kuba Niba abarimu baza banyweye imbutabuta na yazawe yewe Cyangwa muntu se, cyangwa wowe kugira ubyemere bishyire diregiteri. Hari inzoga kereka wenda nari nanyweye inzoga kandi nari muzima, nimwasanze mu murima. Uri gusarura Ariko ubunyobwa. grand frère, njye ntabwo Mugende mbyemera ahubwo mubike ko ngiye amakaye. ko nagusaza mu rugo. Mugende mubike amakayi, muze mufashe tujye gushesha. Ariko grand Faster, frère. faster. Ariko se ubundi nta nubwo urateka wambaye ku mazi ngo ngo grand frère. Mugende mubanze mubike amakayi, muze Wanze mbereke ikintu wanze tugiye kubika gukora. amakayi. Faster, faster.